Mpereza iyo telefoni nisomere za nkuru za TheRwandan.com. Ese ugira ngo ni inkuru za TheRwandan.com gusa? Handitse n'akandi kantu gashyashya. Akanyarira-jisho. Akanyarira-jisho. Ni ikiganiro cya TheRwandan.com. Hama hama, nkuhagire mwiza wanjye, ye mujinya mwiza utantetereza, reka ngo ukubite icyuhagiro rutibuze inzagwa yisaye, ingurube zanitse imirizo, rwambutse uragara ku bijumba, uriye igikota cyo mu bikoko. Ego data. Gitangiye no gushisha, yamaye inka kari mu nzu. Nakamiwe na data, iri ni ishyano. Nuko dugeze hano. Ishyano ricitse umurizo neza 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 neza, viya. Utangajwe n'ikiro kadi? Ntangajwe no kuba uvugira amahamba ingurube. Ni ryari ingurube yavugiwe amahamba nk'inka z'iwacu? None se ayo mahamba yavugira iki ko inkeza-mihigo bayinyize Oya. izuba rimwe? Rwose ntabwo naba nkishoboye kukwihanganira, viya, ndumiwe, ndatangaye. Reka nyavuye iyi ngurube mfite, kuko izaruta igira inka inshuro ebyiri. Nzaguhingutsa iwacu ubu, viya, ubu nzaguhingutsa iwacu. Izaruta gira inka inshuro ebyiri. Izaruta inka gute? Rero kadi, reka rero nkwereke ukuntu iyi ngurube mu kinyamwiza ishobora kuruta gira inka inshuro ebyiri. Dore buriya iyi ngurube mu mezi 6 igiye kuba ibwaguye ibibwana 12, mu gihe inka ishobora kubyara rimwe mu mwaka, ndetse ikabyara ikimasa. Ikindi kandi, iriya nka yari igiye kunta ku gati, mpora nyahirira, irya kurusha irya nka bariya baziduhaye, ni ukuri. Ikindi se buriya Rukadi, hajya ntiwari uzi ubundi ngo tujye mu isoko, iyo gahunda yari kuzanye? Yarinzanye rwose. Ngo njye kukugurira nyine za nkweto, cya gitenge, tumwe n'ikigage. Ngaho reka tugende. Niba ufite ibindi umbwira, urabimbwira. Gusa Rukadi, urusanzwe ndi kuvuga amahamba nyine y'ingurube, mbona birakurakaza. Reka rero nkubwire impamvu. Ariko ingurube yavugiwe amahamba se? Buriya banyambuye inka iriya nakubwiye nyine banyaze. Kubera ko bari bayimpaye muri gahunda ya gira inka, nkora uko nshoboye ndayigabura, ndayahirira, izana amabondo rwose, itangira gushisha. Nibwo rero uriya mudugudu, uriya mukuru w'umudugudu aje gushaka kugira ngo bayihe umukazana wa Rukeribuga hariya, aratangira ngo inka nayifashe nabi, ngo inka igize umukeno, baba baraje barayishorera. Icyo nakoze ni iki? Nagize umujinya, shaka amafaranga, nagenda ngura ikibwana cy'ingurube. Mbese uwo mujinya ukomeza kuvuga ngo ni mujinya mwiza, niryo zina yitwa? Mujinya mwiza niryo zina ryayo nayihaye, riva ku ndirimbo ya Kizito. Kizito Mihigo, wa muhanzi. Uriya muhanzi mwene wacu wapfuye. Yari yaririmbye indirimbo Mujinya Mwiza. Narayumvise nayo. Iriya ngurube nayo ni Mujinya Mwiza. Uriya mwana wa mwene wacu yararenganye. Rero kandi buryo kwihuta, ndabona tuhageze. Aha, inyota iranyishe. Nta kibazo, tuhageze. Uriya turagenda. Uravugishije. Nyine turagenda twinjira hari inyuma, ntabwo bajya bakingura ku mugaragaro, babicuruza guhisha. Yego. Reka tubanze hariya kwa Kidomoro. Duhite hari inyuma, hanyuma ninjira nawe uhite unyinjiraho. Nibyo. Reka di garuka inyuma. Ni ibiki se kandi? Umva, nturuzi uriya muhungu wakavumbutse wambaye akagofero kameze katumye biyeme bavuga ngo ni mwiyemeje uburara? Nshinga amatwi, nshinga amatwi. Ni bamwe bagenda baza kuneka, akaca mu kabari ko ari kuneka. Ibi ngo Tujya numva ahandi rero. bavuga ngo mu zabo zabo ngo ni infoma amazi. Tujya ahandi rero. Ndetse n'ahandi ko ari kimwe. Reka nkwereke, tubiveho biriya, tubyihorere. Reka ahubwo tujye kwisomera, tujye hariya haruguru y'akayira muri turiya duti. Niho tubanze twisomereza. Narose nabi. Tugende. Viya, dore ziriya mbwa, viya, dore ziriya mbwa, ntabwo zireba ko zirimo kunuka? Aka nta kibazo. Viya, ziranyirira. Oya, reka urebe, ntacyo zitwara. Ziriya mbwa ziranzi, ndazizi, ni inshuti zanjye. Ariko turi mu kibono, uyu munsi narose kinaramutse nte koko? Ese viya, imbwa ni inshuti zawe? Uravugira Nageze ingurube gutwara. amahamba, uri inshuti y'imbwa. Ubu koko ni ibiki noneho nabaye rwose? Oya, Uyu munsi wanyiyeretse mu buhe buryo koko? Oya, ntacyo zidutwara, ngwino gusa tugende Ufite se imiti? Oya, na uraba ureba nubona zigukozeho uramenya ko ntari Viyana. Nta kibazo, tugende. N'izindya ubwo nyine ibyo ni ibyawe. Rero kandi turahageze, gusa nawe ntugatinye imbwa bikabije. Ubwo rero twicaye, reka tutangire dusome inkuru za therwanda.com. Soma ubwo, urashaka kuba unsetsa. Nyine. Uzi ko uyu munsi narose nabi. Izi nkuru za The Rwanda Izi nkuru za therwanda.com nibyo ryo byanjye, nibyo byo kunywa byanjye. Wambwiye ngo ni the Rwanda ni .com. Inkuru ya mbere rero iravuga ngo, uyu ni umutwe wayo: Leta ya Kigali itizera kuva kera imenera ibifaranga umurundo abazungu b'intasi kuri opozisiyo. Ibifaranga? Byavuzwe na Providence Rubingisa. Iyi nkuru niyo kuri wa 28 z'ukwezi kwa gatatu 2021, ikaba yanditswe na Albert Mushabizi. Abazungu bakabaha ibifaranga? Yego nyine, b'intasi. Noneho ngo ishyano ntiribara umukuru nk'umuto waribonye. Mu kiganiro Providence Rubingisa yagiranye kuri radiyo Itahuka ikorera kuri murandasi kuwa 24 kuwa 24 z'ukwa gatatu 2021, yashyize hanze byinshi ku isesagura ry'umutungo wa rubanda rikorwa na leta ya Kigali muri kwa kutizera kwayo. Iyi leta ihuzagurika isukira abazungu b'intasi kuri opozisiyo kuri opozisiyo nyarwanda ibifaranga bitabarika. Ni muri iki kiganiro rero Rubingisa yatangaga umucyo ku buhanya bw'amasaha 4 yose Agatangaza. ngo bwaba bwiyuzuriyemo ibihimbano ndetse n'amakabyankuru. Madame Michele Yego baba. Mama Martine. Wa wundi w'ubushize. Imwe twavugaga nyine, imwe mu ntasi za Kigali yatanze muri rya kinamico ry'urubanza rwa Rusesabagina kwa 24 z'ukwa gatatu 2021. Iyi nkuru nyine yo kuri therwanda.com. The Rwanda ni .com. Ariko bavuga amakuru menshi. Tujye ku ya kabiri. Ariko nawe utangiye kunezerwa. Ariko ntabwo ari neza ko Inkuru ya kabiri rero nduzi ikurikira twasoma: Idamange asabye urukiko ko yajya aburanira. Ngo bamwita Idamange, ntabwo ari Idamange. Idamange asabye urukiko ko yajya aburanira mu ruhame hadakoreshejwe videwo. Iyo nkuru niyo kuri 29 z'ukwa gatatu 2021, ikaba yanditswe na Beni Barugahare. Uyu mugore waramwumvise, bamwita ngo Iryamugwiza. Ese nawe urakurikira? Naramwumvise. Reka Komeza usome indi nkuru. Turebe iyi nkuru yindi rero. Nayo ujya wibuka ko ari therwanda.com. Niho inkuru nziza niho ziboneka, nta handi. The Rwanda ni .com. Minisitiri Businge yavugirijwe induru. Minisitiri? Businge ku bundi Si wa buswa wundi yagaragaje ajya n'uwica. ku birego ubutabera. Ku bundi buswa yagaragaje ku birego byahimbiwe Dogita Kayumba. Dogiteri. Iyi nkuru niyo kwa 29 z'ukwa gatatu 2021, nayo ni iya Beni Barugahare. Oya, arandika. Arandika. Reka twirebere n'ikurikira. Twigane ijambo tumenye umusizi Bahati. Bahati waramwumvise, wa wundi w'umusizi? Nyine. Wundi ngo yarabuze, yaburiwe urengero, uzi ko ari uw'iwacu i Nyanza? Kuri therwanda.com. Ye baba Nta we. kintu itazatugezaho. Ariko njyewe sinari muzi. Namwumvise bamuvuga ngo yararigise. Umuntu ari gitate kuri iyi si. Ararigiswa. Ah, Iyi nkuru niyo Ruswa koko. Niyo kuwa 29 z'ukwa gatatu 2021 kuri dorwane.com. Yego, dorwane.com ifite inkuru. Reka nkubwire N'izi noneho gihugu cyose. umva se agakurikiye. Hari n'ikindi, akanyarira umukino wa mbere. Akanyarira-jisho. Kashyireho twumve se viya. Umva, buriya ndaza kukakumvira, nzagusobanura neza. Gusa ni akantu gashya katangiye kuri dorwane.com. Ni utw'umukino. Ni umukino. Ni nk'inkinamico. Ariko natwe tuzagakina. Bimeze nk'inkinamico. Uzakasobera viya, reka nkwereke. Ubu ngubu ndabona njyewe burimo buragoroba, isoko ritarimo tutagiye mu isoko. Uzi ko wanyemereye ko uzajya kungurira? Uzi ko ari byo koko burije. Cya gitenge na za bodaboda viya. Ikigali cyo cyavuye no ku ubu si inyota yashize. Izi nkuru nazo zimaze inyota, numva ni nziza. Urakoze gushima. Rwanda.com yamaze inyota, reka Urakoze tugende. gushima izi nkuru za rwanda.com. Gusa rero Leokadiya, buriya sigire ngo inkweto n'igitenge turabigura. Ariko viya, Dore buriya nkubwire, Uyu munsi umbabarire, wa mbere nabanza y'undi gusaba wundi, imbabazi. wa mbere Nabanza y'undi gusaba wundi. imbabazi. Buriya nageze mu rugo, Ariko viya, banturaho banza ikibazo. gukundisha imbwa n'ubu dore ngizo ziracyamoka, none ugiye kunsubiza ibubisi. Ntabwo Uko zikumye watangiye. Leokadi, kandi noneho ndagusaba kunyumva. Urabona mukuru wanjye, umwana wa mukuru wanjye yaragiye kuborera mu bitaro. Ntubwira ngo tuyagabane wanga. Mu bitaro bya leta. Noneho bajya kumwandikira imiti, ngo ntibamuha imiti ikomeye, ngo kubera ko ari uwo yivuriza kuri mituweli. Bakamwandikira Mituweli iyi nyine. ngiyi twivurizaho. Ngo bamwandikira utunini utwa makeya. Mituweli ujye ubimenya. Wivuzaho umutwe, ukivuzaho inkorora, warwaye inkorora bakaguhereza biriya binini ngo byitwa ngo Ngo paracetamol. Ngo paracetamol n'ibindi ngo bya mugisi. Nuko nawe ngo nibyo bamuhaga. Ubundi urwaye indwara ikomeye, reka, utagiye muri ba baganga bigenga bariya Leokadi. bishyuza koko amafaranga afatika bakakuvura neza, wazapfira Twakoze gahunda yo kumwiba mu bitaro. Turamujyana, Aho ni tumujyana ngo muri kiriniki. Ariko ubu yatangiye kugarura akajisho. Reka nkwereke. Amafaranga rero nayamugurisha. Viya, ntacyo azaba yo kwishyura. Reka ahubwo nkwereke kuwa gatanu utaha ku munsi w'isoko. Buriya njyewe niharitse ibijumba. Burya harya mu kibaya. Ariko uzi ko nawe Mu uri kibaya umukozi. burya iwacu harya isambu yacu igera mu kibaya. Niharitse ibijumba kandi nzabisarura, nzabivanamo kuwa kane mu mugoroba kugira ngo kuwa gatanu nzibuke mbijyana ku isoko. Ndumva ko wowe bikuyobeye, kandi igikorwa wakoze nacyo ni indashyikirwa. Hanyuma inkweto uzigurire. Nzajyana ibijumba byanjye mu N'igitenge. isoko n'igitenge nkigure n'inkweto kuko ndabikeneye, ndakennye. Dore ntureba ko yambaye Wase uzajyana ibi budoze bw'ibiremo. Ibyo uzajyana Ntureba ko azavamo? n'ingutiya yanjye ariko Ibyo uzajyana azavamo se? Azavamo, nzakora nk'ubutebe 10. Ubutebe 10 Nzaza rero. buzavamo, kandi gatebo kose kagira biro 10. Nzaza rero ngo utwaze. Nibishaka bizabe 80, igihe Viana nzabyikorera. Tugende tugurishe noneho, hanyuma biriya bite Rwose uzaba cya winyaye mu gitenge isunzu. n'iriya. Noneho uzaba wiciye n'amande y'uyu munsi wandakaje. Oya, nzaza. Kuko uyu munsi wabaye agahomamunwa. Uyu munsi wasesemwe. Aya, mbabarira, ntukangwe, nta kibazo. Njye nzabyikorera biriya bijumba. Ntacyo naguhora. Ni ukuri. Uru rwose Yego, uzankunda, ndabizi. Rwose oya, ntabwo nkwanga. Ntacyo, uzantwaza ibijumba tujye mu isoko tubigure. Ngaho rero, ngaho. Ngaho reka ngende rero ntahe burije. Urota Naho Imana. kuwa gatanu utaha. Urota Imana. Nawe ngaho ugenda mwiza. Yego, Leokadi. Yego.